bakunzi bo ku Mumbo Official turabashuje tubaye ikaze mu biganiro byacu. Kuri uyu munsi wa none rero twagarutse kuri homemade cyangwa se bya bikoresho by'ingenzi nkenerwa mu ngo bigurwa amafaranga menshi y'umurengera, ariko nawe tukaba twabigaruye ku buryo wabasha kubyikorera uri mu rugo. Aha kenshi na kenshi tuzasangamo isabune, shampoo, amavuta, vaseline n'ibindi bitandukanye. Kuri uyu munsi wa none rero tugiye gukorera hamwe product nshyashya kuri bamwe ariko imenyerewe kuri benshi. Ni product imaze imyaka isaga 238 yaravumbuwe n'umugabo w'umufaransa witwa Claude Louis Berthollet mwaka w'1785. Ni product yoroshye gukora cyane muzo twabonye. Mbibutse ko tumaze gukora product enye zitandukanye, harimo isabune y'amazi liquid soap, isabune y'agati bar soap, shampoo na après shampoo. Kuri uyu munsi wa none rero tugiye kurebera hamwe product nshyashya ushobora kwikorera wibereye mu rugo yitwa eau de javel. Eau de javel benshi bakunda kuyita jike. Inyuguti 3 gusa ni J, I na K. Nshuti zo ku Mumbo Official rero kubaho n'ukwiga n'ukwihugura. Homemade yitwa eau de javel ntabwo ari jike, ntabwo ari hypo, kuko jike na hypo ni amazina y'uruganda rwo muri Nigeria rwahaye jike yabo bita eau de javel. Nkuko hano iwacu mu Rwanda tugira amasabune yitwa Give Sante. Buriya ntabwo ushobora gukora Sante, ntushobora gukora Give, ahubwo wakora isabune yawe ku giti cyawe. Izi ni uko ari isabune zamenyereye bitewe n'uruganda ruzikora, nkuko jike naryo ari izina ry'uruganda, izina bahaye eau de javel urwo ruganda rukora. Nkuko nawe ushobora gukora jike ukayita Bwiza, yamara kwamamara ukazasanga bavuga ngo Bwiza, mwampaye Bwiza, kubera ko ari eau de javel yawe yamenyekanye. Rero ndagira ngo mubikosore tujye tuvuga eau de javel. Burya kenshi na kenshi iyo uvuze eau de javel ubuhaye agaciro uruganda rwo mu Bufaransa rwayikoze. Reka tubanze twamamariza abadutumye. Na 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 na. Siko mbona umeze neza mu matita. Ubu se nabuzwa n'iki kumera neza. Ubu ngubu sigaye nikorera isabune yanjye ntiriwe njya gutakabuza amafaranga. Uzashatse kuvuga iki? Nshatse kuvuga ko ubu navumbuye ibanga ko nshobora kwikorera isabune, shampoo n'ibindi byose bimfasha nibereye iwanjye. Waba ukeneye kumenya gukora ibintu byinshi bitandukanye wibereye iwawe? Homemade tugufitiye igitabo kirimo amasomo menshi atandukanye wakwifashisha ukamenya gukora isabune, shampoo, pomade, gukora amarangi atandukanye, vaseline n'ibindi byinshi cyane. Tugufitiye kandi n'ikindi gitabo gikubiyemo uburyo 30 ushobora kwifashisha ukora juice cyangwa se inzoga. Soma iki gitabo. Ukeneye ibindi bisobanuro waduhamagara kuri 0782 80 20 cyangwa se 0729 92 03 Yitwa eau de javel cyangwa se bleach mu rurimi rw'icyongereza. Abazi ibijyanye n'ubutabire muri chimie bayita hypochlorite de sodium mu rurimi rw'igifaransa, cyangwa se sodium hypochlorite. Sodium hypochlorite ni mu nyuguti hafi 5 arizo na chala cyangwa chlorine na O cyangwa oxygen. Sinzi abenshi baraza kumbaza ngo none ibyo ni ibiki mwarima tuzaniye. Ni ukuvuga ngo eau de javel cyangwa se bleach, abazi ibijyanye n'ubutabire cyangwa se chimie, yitwa hypochlorite de sodium mu gifaransa, cyangwa se mu cyongereza sodium hypochlorite. Formule ya isanzwe wandika inyuguti ya na nini na a na ca nini na ra ndende na o. Na bivuga sodium, cielo cyangwa ca na ra bivuga chlorine, na o bivuga oxygen. Wabimenye neza cyane, iyo niyo bita eau de javel.
ni sodium hypochlorite. Reka turebere hamwe ibikoresho nkenerwa mu gukora eau de javel cyangwa se iyo bakunda kwita jike. Nk'uko bivugwa izina ryayo ariryo bita eau de javel, cyangwa se mu rurimi rwacu rw'ikinyarwanda tugerageje kubigenekereza yitwa amazi akuramo ibizinga mu myenda. Mujye mukoresha iryo jambo, amazi akuramo ibizinga mu myenda. Buriya iyo ukoresheje izina ryayo ry'igifaransa uba urihaye agaciro ku buryo ni produit y'abafaransa yitiriwe umujyi wo mu Bufaransa aho yavumbuwe nyuma yo kuyigaho igihe kirekire cyane. Reka turebe hamwe utumaro twa eau de javel hano iwacu i Rwanda. Kenshi na kenshi eau de javel ni produit ikuramo ibizinga mu myenda ikabihanaguraho igakesha imyenda. Ikindi cya kabiri ni uko ikoreshwa nka desinfectant. Tugenekeje mu kinyarwanda ni ukwica indiririzi zo mu butaka. Ushobora kuyisuka mu butaka kugira ngo yicemo za mikrobe cyangwa se udukoko tw'indiririzi two mu butaka cyangwa se ziriya nzoka zo mu butaka. Ni nayo mpamvu hano iwacu mu Rwanda kenshi mu gihe cya covid ariho yakoreshejwe cyane, basukura ibikoresho byose bikekwaho ku murwayi cyangwa umurambo wishwe na covid yaba yarahuye nabyo. Haba ari umurwayi wa covid cyangwa se umurambo, ibikoresho batekereza ko yaba yarahuye nabyo bakoreshaga eau de javel kugira ngo babihanagure bice ziriya mikrobe. Ikindi kandi ni uko ifite akamaro gakomeye cyane mu gusukura amatiyo n'impombo zitwara amazi mabi kuko ikuramo urubobi. Ngira ngo abantu benshi barabizi ko amatiyo akunda gutwara amazi usanga mo imbere hajemo ibintu by'icyatsi twita ngo ni urubobi. Eau de javel rero irabihanagura neza cyane. Uyikoresha woza urubobi, gusukura ubwiherero, za toilette n'ahandi henshi ubona hananiranye. Tudatinze rero reka tugaruke ku bikoresho twifashisha kora jike cyangwa se aya mazi akuramo ibizinga mu myenda n'ibindi bitandukanye. Ku ikubitiro tuzasanga caustic soda. Caustic soda ni produit nkenerwa kenshi mu gukora ibintu bitandukanye. Ubusanzwe ahantu icururizwa usanga isa n'umweru yenda kumera nk'umunyu w'utubumbe duto. Birabujijwe kuyikoraho kuko cyangwa se ugasiga uyipfunduye. Birabujijwe kuyikoraho cyangwa se ugasiga uyipfunduye kuko umwuka ujyamo ikayenga cyangwa igashonga. Iyo ikozeho igutera uburyaryate ku ruhu, cyangwa se iyo uhumetse wumva hari ukuntu bangamiwe, niyo mpamvu utagomba kuyihumeka cyangwa ngo igukoreho. Kenshi na kenshi ni produit ikoreshwa ivanzwe n'amazi, ntabwo igikora itavanze n'amazi. Ku mwanya wa kabiri tuzasanga sodium carbonate. Nujya kuyigura mu mahahiro atandukanye uzagenda uvuga ngo ni mumpe soda ash cyangwa se soda ash. Ku mwanya wa gatatu uzasanga chlorine. Chlorine dukunze guhura nayo cyane muri za siro iri isukura amazi. Kenshi iriya dukoresha dusukura amazi ni chlorine cyangwa se chlore. Nujya kuyigura Nyabugogo rwose uzavuge bagwe chlorine cyangwa se chlore, birazwi. Ku mwanya wa kane tuzasanga amazi. Nakubwiye ko kuri uyu munsi wa none tugiye gukora byibuza litiro 5 za eau de javel, n'ubundi uzifashisha litiro 5 z'amazi. Ibindi bikoresho nkenerwa uzaba ufite ni twa dupapuro dupima ubusharire cyangwa se papier indicateur. Nuba wifashije uzagure pH meter cyangwa se cya cyuma direct gihita kiguha imibare y'ubusharire cyangwa se acidity ya eau de javel. Ubusanzwe eau de javel yawe igira byibuza pH cyangwa se ubusharire buri hagati ya 11 n'ibice 5 kugeza kuri 12 n'ibice 5. Ngira ngo benshi tumaranye iminsi murabimenyereye ko iyo urimo ukoresha za mpapuro zipima ubusharire ugafata kari agapapuro ukagakozamo uhita ureba ibara kari gutanga ukagereranya n'imibare. Rero uzareba kuri iri bara ryenda kwegera kuri 11 na 12 kuko byibuza eau de javel ibiri base cyane. Yego izabisa hano turi kumwe cyangwa se muri kudukurikirana muze kureba iri bara mutubwira ukuntu risa, ariko ureba rino riri hagati ya 11 na 12.
niho eau de javel byibuze akwiye kuba ifite ubusharire. Twihuse rero reka dukore eau de javel yacu. Urafata litiro 5 z'amazi ushyire mu ndobo yawe, wongereho garama 125 za caustique, uvange byibuza iminota 10. Ibi bizateramo agashyuhe nk'ibisanzwe. Murabizi ko caustique mu mazi iri exothermique cyangwa se yohereza ubushyuhe. Ku mwanya wa kabiri, iminota 10 n'ishuri kuvanga, uzongeramo soda ash cyangwa soda ash, sodium carbonate. Nyabugogo cyangwa se ahandi hantu mu mashopu atandukanye bayita soda ash. Uzashyiramo garama 125, hanyuma nayo uvange iminota 10. Ku mwanya wa gatatu uzashyiramo garama 150 za chlorine cyangwa se chlore, ya siro dukunze gukoresha mu mazi ariko hari igurwa mu mashopu cyangwa se mu mahahiro atandukanye. Uzashyiramo garama 150. Wafashe litiro 5 z'amazi, ushyiramo garama 125 za caustique, uvanga iminota 10, wongeramo soda ash garama 125, uvanga iminota 10, wongeramo amagarama 150 ya chlorine, uvange byibuza iminota 5. Byose hamwe ni iminota 25. Nurangiza uzapfundikira ku buryo ntaho umwuka wanyura, byibuza bimara umunsi umwe. Warangiza ugafata ikindi gikoresho nyuma y'umunsi umwe nk'indobo cyangwa se akadomoro, ugasukamo y'amazi yikenetse hejuru ariyo eau de javel yacu cyangwa jike. Nurangiza ibyo nabyo ubonye ubipfundikire bimare byibuza iminsi 3. Nyuma y'iminsi 3 n'ubundi uzasanga ari utundi tuntu twiretse hasi, ariko ngiye kuza kukubwira mu mwanya. Utwo tuntu rero kugira ngo dutandukanye na eau de javel, nyuma y'iminsi 3 none uzifashisha akayunguruzo kawe. Ukoresha akayunguruzo k'icyayi cyangwa se igitambaro cyiza cy'umweru, ufate y'amazi yikenetse hejuru, ugenda usuka mu kayunguruzo ku buryo biriya bintu byikenetse hasi bitaza kumanukiramo ngiye kukubwira mu mwanya. Hanyuma numara kubona eau de javel yawe yunguruye nyuma y'iminsi, bizagutwara byibuze iminsi 4. Numara kubona eau de javel yawe yipfundikire, ushyire mu gikoresho cyiza cyane, ushyiraho na etikete yawe, uhereza abakiriya bawe cyangwa se nawe uyikoresheho kugira ngo urebe neza ko irimo ikora, irimo ikuramo ibizinga cyangwa impombo n'ibindi bitandukanye. Ngira ngo benshi bahise bibaza ngo ibisigaye hasi ni ibiki cyangwa se bya bintu byikenetse hasi ni iki. Abazi by'ubutabire bazitwa calcium hydroxide, ni CaOH 2. Niyo uzasanga yikenetse hasi. Ubu ndabizi ab'inkwakuzi baraza kumbaza ngo ibi bisigaye se cyangwa se ibisigarizwa tuzabikoresha iki. Kugeza kuri uyu munsi wa none nagiye nkubwire ngo uzayifata ubibika ahantu, nzakubwira ikindi kintu tuzabikoresha muri produits zacu zitandukanye tuzagenda dukora. Nkuko nabivugaga, eau de javel zagutwara iminsi 4 kugira ngo uzafite eau de javel nziza cyane kandi iri ku kigero cyiza cyane. Icyitonderwa, birabujijwe kuvanga eau de javel n'amazi ashyushye kuko itakaza ubushobozi bwayo, ndetse ikaba yakora reaction ikabyara izindi produits zitifujwe cyangwa se ibyo twita byproduct. Byproduct ni za produits zitifujwe. Igihe cyose uzafata eau de javel yawe ntuyipfundikire neza cyane ngo nweze ku buryo nta mwuka winjiramo, ishaka kuzabyara izindi produits zitifujwe. Nufata ugakoresha amazi ashyushye, nabyo bishobora kuzabyara product zitifujwe, tuzita byproduct. Byproduct ni bya bintu byakozwe utifuza, ugasanga ashaka gukora ikintu runaka ariko wajemo n'ibindi bitifujwe, kandi biba biri toxique, biba ari bibi cyane ku ruhu, mu maso n'inzira z'imihumekere mu gihe ubihumetse. Bakunze wo kumva official rero turabashimiye, dushimiye bakana subscribe, like, comment, share, dushimiye udahwema kudukurikirana no guha ibitekerezo bitandukanye. Igitekerezo cyangwa inyunganizi wakwandika kuri izo nimero ureba kuri screen yawe. Hasta la vista.